cyambere cyo nta cyaha cyampamye ndagira ngo nibutse ko inkiko zo mu Rwanda zarankatiye hanyuma niyambaza ubutabera bwo mu rukiko nyafurika ruharanira uburenganzira bwa muntu urwo rukiko rungira umwere w'ibyo byaha ndetse rusaba ko ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwamfunze bugomba kugira inyo cy'ubumpa nubwo bataranyishyura ariko njya mvuga nti leta ntijya yambura amafaranga ndimo ndabarengera inyungu ziriho gusa nta kindi bakunze ba The Future TV reka mbanze mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza uyu mutangiye mubona ni wa mugore w'umugome ngira ngo muramwumvise mu gasuzuguro kenshi mu kwishongora no kwiyemera no kwigira ikitabashwa ati nge nta cyaha nahamijwe ngo kuko ngo urukiko ngo nyafurika rw'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ngo bwangize umwere bakunze ba The Future TV ngira ngo mu nkuru yanjye y'ubushize nabagaragarije ibyaha by'uyu mugore bishamikiye kugenga bitekerezo ya jenoside yashinjwe ngira ngo icyaha cyo kimwe kinafatika cya mbere yagikoreye ku rwibutso rwa jenoside rwa Kigali aho mwiyumviye aho yivugirawe ku giti cye ati mbonye jenoside yakorewe abatutsi ariko nta jenoside yakorewe abahutu nabonye bakunze ba The Future TV nk'uko mwabyiyumviye reka mwongere mubyumve maze mbibutse ko kuvuga ko mu Rwanda habaye jenoside ebyiri ubwabyo bigize icyaha cyo guhakana jenoside kuko nk'ubu hano turareba kuri kuri uru rwibutso ruragarukira mu by'ukuri ku bantu bahitanywe n'itsembatsemba ryo kwitsemba bwoko ry'abatutsi haracyari uruhare rundi rw'itsembatsemba ryakorewe abahutu kuko nabo barababaye abantu babo bishwe nabo baravuga bati mbese ibyacu byo bizagerwaho kuko mubyumvise bakunze ba The Future TV iki ni icyaha Ingabire yakoze cyo guhakana jenoside anagikorera abakunzi ba The Future TV agikorera ku rwibutso rwa jenoside rwa Kigali aya ni amahano ubu n'ubutindi ubu n'ubushinyaguzi bwakozwe n'uyu mugore ngira ngo hejuru y'iki ngira ngo murabizi ko yari yaratangije gukorana n'interahamwe zo muri FDLR bapanga igisirikare ngo cyo kuzaza gutera u Rwanda amakomunikasiyo yagiranaga nabo ba jenosidere bo muri FDLR yari yaragaragaye yarahari amayimeri bandikiranaga amafaranga yaboherezaga byose bakunze ba The Future TV ni ibintu byagaragajwe mu rukiko mu rubanza yakurikiranyweho ibyaha byo guhakana jenoside ndetse n'ibi byaha byo gukorana n'imitwe igamije guhungabanya umutekano w'igihugu ibyo byose ni ibyaha uyu mugore yahamijwe kandi byaburanishijwe mu nkiko za hano mu Rwanda bigera mu rukiko rwa nyuma ari rwo rukiko rw'ikirenga rwamukatiye imyaka ngira ngo ni imyaka 15 yakatiwe imyaka 15 Ingabire yakatiwe afungwa imyaka 7 ahabwa imbabazi asaba imbabazi umukuru w'igihugu arazihabwa ngira ngo murabyumva ko urukiko rw'ikirenga ni rwo rwamukatiye imyaka 15 afugwa imyaka 7 asaba imbabazi perezida wa repubulika aramubabarira arasohoka ubu ngubu ari hanze akomeje ibyaha by'ingengabitekerezo ya jenoside yafungiwe ibi byose bakunze ba The Future TV ni ibintu biri muri iki gitabo nababwiye cyitwa Kimanipireke ubu ngubu ndakifite ndashaka kuzakibasangiza nkabasangiza ibimenyetso byose byashingiyeho uyu mugore witwa Ingabire Victoire uyu mugore w'umugome ahamwa n'ibyaha bishingiye ku ngengabitekerezo ya jenoside ahamwa n'ibyaha byo kugambanira igihugu no kugambirira kugirira nabi ubuyobozi bw'igihugu ibi bimenyetso byose bigaragaza ubugome bw'uyu mugore bikubiye muri iki gitabo cyitwa Kimanipireke nkaba ngomba kuzabibasangiza byose mukabibona mukabona ko uyu mugore ari umukirimineri ari umunyabyaha ukwiye kwicuza akareka kubeshya abanyarwanda kuko nta rukundo abafitiye iki kintu rero bakunze ba The Future TV nshaka kubabwira cyo kwigira umwere cyo kuvuga ngo nta byaha yahamijwe kandi mwiyumvira ko urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda rwo rwamukatiye rukamukatira imyaka 15 akajya kurega yagiye kurega leta y'u Rwanda ayirega mu rukiko nyafurika rw'uburenganzira bw'ikiremwa muntu uru rukiko bakuzi ba The Future TV uyu mugore avuga ko yarezemo leta y'u Rwanda ni urukiko rutari rufite ububasha bwo kuburanisha uru rubanza kuko
nta nububasha ubwarwo cyangwa se bakunze kubyita competence nta na competence uru rukiko rufite rwo gukuraho ibyemezo by'urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda. Uru rubanza uru rukiko nta burenganzira nta bubasha rwari rufite bwo guhindura no gukuraho ibyemezo by'urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda rwakatiye uyu mugore w'umugome witwa Victoire. Ngira ngo murabyumva ko ari nayo mpamvu Leta y'u Rwanda itarwitabye ititabiriye uru rubanza, kuko uru rubanza ntirwari rufite competence, ntirwari rufite ububasha, ntirwari rufite ububasha bwo kuburanisha uru rubanza. Rero kuba Ingabire yifata akavuga ukuntu urukiko rudafite ububasha bwo kuburanisha urubanza, budafite ububasha bwo guhindura ibyemezo by'urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda, avuga ngo rwamugize umwere. Gusa ibi bintu murumva bishoboka? Ikintu uru rukiko ikintu cyonyine rwemerewe rwari rufite nko mu bubasha ni ukugira inama urukiko rw'ikirenga ruti nyabuna wenda nimurebe ko amategeko yubahirijwe, ni musanga wenda atarubahirijwe murebe uburyo urubanza rwasubirwamo kongera kaburana. Ni ibyo gusa, ni nko kugira inama urukiko rw'ikirenga bati nyabuna nimurebe, nimuverifiye murebe nta yindi kompetanse uru rukiko rwitwa ngo Nyafurika rw'uburenganzira rw'ikiremwa muntu rwari rufite mu kuburanisha uru rubanza rwa Ingabire Victoire. Uru rubanza rero ntirwigeze ruba mu mizi, ntabwo bigeze baburana mu mizi, ahubwo uru rukiko uru nguru ruba rukoreshwa ngo n'aba bantu bo muri Human Rights babaheza nguni b'abantu batunzwe no kubogama no gushaka kugira icyasha basiga igihugu, baragiye bati Ingabire ngo abaye umwere ngo bacane amafaranga Rwanda. Ariko Victoire avuga atya, akavuga ko urukiko rwamugize umwere, noneho bikaza kurangira yongeye no kugaragaza ko yasabye imbabazi hano. None se niba urukiko Nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu rwaramugize umwere, yaje gusaba imbabazi bigenze bite? Kuki ibyo ngibyo utabibwira Abanyarwanda Victoire? Ko waje gusaba imbabazi Leta y'u Rwanda, ko wasabye imbabazi umukuru w'igihugu akanagutegeka ukanategeka ibyo ugomba gukurikiza kandi ukaba ubikurikiza, kuki udakurikiza iby'urukiko Nyafurika? Kuki udakurikiza iby'urukiko Nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu rwakugeza umwere ukabukurikiza ahubwo ibyo ibijyanye n'imbabazi wahawe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda? Ibi ngibi bakunzi ba The Future TV babibereka ko uyu mugore nubwo yababariwe, nubwo yahawe imbabazi, ariko yanze kwicuza, yananiwe gusubira ubumuntu, yakomeje aguma ibuzima aho kugira ngo agaruke ibuntu, akomeje ingengabitekerezo yarayikomeje kandi ikomeze kumukuriramo. None atangiye kujya nishongora ngo urukiko ngo rwamugize umwere, urukiko waburanye nande, waburaniye hehe, ryari? None se niba urukiko rwarakugize umwere, kubera iki waje gusaba imbabazi? Wasabiye iki imbabazi? Wazisabye nde? Wasabiye iki imbabazi? Kuki se wemeye gukurikiza amategeko n'amabwiriza agenga imbabazi wahawe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ukaba udakurikiza iby'urwo rukiko rwakugize umwere? Utazagira umuntu beshya Victoire, uri umugore w'umugome, uri umunyabyaha, uri umukriminele wanze kwicuza. Nta kintu ukwiye kubwira Abanyarwanda, ntacyo uri umunyabyaha, nta kintu ukwiye kubwira Abanyarwanda. Kuba waranze kwicuza ni ka kabaye icwende katoga, ariko nyine tuzagutunga gutyo, ariko nta muntu uzabeshya, kuko ubu ngubu naguhagurukiye. Kimanipire ki ni igitabo cyanditswe na Alain Mukuralinda, gikubiyemo ibimenyetso byose byashingiyeho uhamwa n'ibyaha byo kugambirira kugirira nabo ubutegetsi bw'igihugu, ndetse no guhakana jenoside, byo wabikoze ku mugaragaro, abantu bose barabibona. Ubwo rero hamahamwe nkumurikira Abanyarwanda, hamahamwe nkwerekane, nerekane ibyaha byawe, nerekane ubutindi bwawe, nerekane ko ntacyo ufite cyo kubwira Abanyarwanda. Bakunze ba The Future TV, ngira ngo muba mubibona, uyu mugore ni umukriminele, arifata akiyemera ngo ntanga urukiko. Uruhe rukiko? Urwo rukiko ntiwigeze uburana,
leta y'u Rwanda ntiyarwitabye ku impamvu itarwitabye nuko rutari rufite ububasha bwo kuburanisha urubanza rwawe nta nubwo rwari rufite ububasha bwo gukuraho ibyemezo by'urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda reka kubeshya rero ngo bango bakugize umwere bandese bande babifitiye ubuhe bubasha uzabeshya abandi bigitwara abantu barakuzi barakuzi cyane nta muntu utakuzi n'abatakuzi bagiye kukumenya kuko ibizi biti byose birimo ahangaha muri Kimani Pirike reka mbashimire rero mbararikiye kuzakurikira ibiganiro byose bigaragaza ibimenyetso byose byashingiyeho uyu mugore hamwe n'ibyaha byo kugambirira kugirira nabi igihugu muzabona mail yandikaga yandikiranaga na FDLR muzabona amatransfer y'amafaranga yohererezaga abantu bo muri FDLR muzabonamo amatike y'indege yarihiraga abantu ba FDLR kugira ngo bahurire muri Congo muzabonamo aba inyeshyamba zagiye gusaba ubufasha i Burundi basaba wari General Adolphe akabohereza mu Rwanda abo baraburanye bahamwa n'ibyaha abo bose nibo bashinjaga Victoire ngira ngo murumva ko ibyo bimenyetso byose hari byavuye mu Buholandi habayeho collaboration judiciaire n'igihugu cy'u Buholandi Victoire yabagamo haba collaboration judiciaire n'igihugu cya Congo cyagaragaje ayo matike y'indege Victoire yishyuriraga abantu bo muri FDLR ngo bahurire mu nama muri za Kinshasa muzabona abo bantu collaboration judiciaire yabanye hagati y'u Rwanda n'u Burundi kugira ngo bashyikirize u Rwanda abo bantu bo muri FDLR batangaga gutera u Rwanda ibyo byose birimo ahanga Victoire sinzi niba zabyihakana reka mbashimire ngendero Jean Marc Rutine de Future TV subscribe yanyu n'inkunga ikomeye